mwerewe abazina ni bose uyu munsi nje kubaganiriza ku kintu akomereye byose subscribe hit like and comment iki topic nari mvuze no kwikunda ni gute twakikunda ni gute nakikunda ni gute wowe wakikunda ubundi kwikunda ntago ari kwakundi kuba nyamwigendaho nshatse kuvuga kwikunda ni kwakundi wiyitaho ukimenya ukamenya se ndarwaye ukamenya se ndasa neza ukamenya se pese ukimenya mbere y'ukumenya abandi icyo nshatse kuvuga kandi ni nacyo kintu cya mbere uheraho wiga kuba wakikunda ikindi cya kabiri ushobora kwiga kwikunda ni ukubasha kuvuga no kubasha kuvuga oya icyo nshatse kuvuga kubasha kuvuga oya ikintu ntabwo ari byiza ko ikintu cyose umuntu akubwiye ngo bavuga ngo yego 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 wenda tuvuge inshuti zazira kubwira ati tujya hana ukumva we ntushaka kujya ariko kubera ko wumva ushaka kugumana n'inshuti zawe ukavuga ati reka ngende n'ubundi ntacyo ndi gukora no kuba ntacyo uri gukora ntibivuze yuko wagenda ushobora kwiga ushobora guhakana kandi guhakana burya ku kintu udashaka burya ni ibintu by'ingenzi mu buryo bwo kuba wabasha kwikunda ubwo urumva uramutse wemereye inshuti zawe mugasohoka ku mutima ntubishaka kuri wowe nturi bunagire nturi bwishime kubera ko wavuze yego kubera ko wabishaka wowe ntiwavuze yego kubera ko ubishaka rero icya mbere ni ukubanza kumenya kuvuga oya ikintu utagishaka ni oya se icya gatatu ushaka kwikunda burya nacyo kintu cy'ingenzi burya nacyo mu bintu by'ingenzi ni byiza kutabasha kwigereranya n'abandi wowe nk'abandi bavuga kanaka ni mwiza no ni mwiza nyine nawe uri mwiza icyo nshatse kuvuga burya ahantu hambere depresiyo ihera kuri kwa kundi wikomperinga n'abandi ukavuga ati kanaka yisize kiriya kanaka ni mwiza kanaka abasore baramukunda kanaka nawe baramukunda byihorere wowe nana humura nawe ntabwo bakwibagiwe ahubwo kubera impamvu batagukunda ni ukubera ko wigereranya nawe ugashaka kuba we kandi utari we rero ba wowe wikunde ikindi ubashe kuvuga oya byose zagufasha ikindi cya gatatu cya kane nuba ushaka kwikunda ntukibeshye kwibeshya nshatse kuvuga ni kwa kundi ushobora kuvuga nk'urugero icyo nshatse urugero ushobora kwibeshya uti ngiye burya gutya na gutya
kandi burya atari byo. Ushobora kuvuga uti njye nkunda iki n'iki, urugero nkunda makeup, urugero kwa bakobwa ni icyo kintu cya mbere. Abakobwa kenshi usanga baba baragurutse akabona mugenzi we akabura yisize makeup, yisize ibikenyeri, akavuga ati nanjye nkunda makeup. Kubera iki usuzi kundi kandi bataranakubona wazisize, akavuga ati njye nkunda makeup. Oh no my dear, ntabwo ari uko bikunda. Kwikunda ni kwa kundi, I mean kuba wowe niyo batagukunze kubera makeup, niyo batagukunze gute kubera makeup. Wivuga ngo ukunda makeup kandi atari wowe. Urundi rugero, hari mubyara wanjye ntabwo ajya yiseka ibintu bya makeup ngo iki yiyambarira nk'abasore. Ubwo rero uwo mubyara wanjye inshuti ziwe ni abakobwa b'abandi nyine bisiga makeup basa neza, of course nawe usa neza ni mwiza, ariko we kwisiga nyine ibintu bya makeup usibye. Ubwo rero kandi ikintu namukundira nuko nawe gusa niyo wabimushyiramo no sibye. Reka dukomeze. Ikindi twakora, nakora nawe wakora kugira ngo nyine twikunde, nuko nyine tugomba gukora na siporo sha. Ugomba gukora ka siporo kita ku buzima bwawe, burya nabyo birafasha bituma nyine ugira confidence n'ibindi. Ikindi ikindi ni ukubasha kwibabarira, ukibabarira. Kwibabarira icyo nshatse kuvuga, hari igihe wenda uba warakoze nk'ikintu ukicuza ikintu, ugahora wicuza manange kubera iki kintu nagikoze. Burya rero uba uri kwihemukira, ni byiza ko wibagirwa kandi ukanibabarira. Niba byarabaye n'ibyahashize, tangira wubake aheza nyine, kugira ngo nawe ujye wibireberaho witangeho urugero. Of course kandi burya iyo wibabariye ubasha no kubabarira kokore. Ikindi kandi nacyo cy'ingenzi, ndabona ibyo navuze hano byose ari ingenzi, ni uko ugomba kwakira yuko abandi batagukunze. Icyo nshatse kuvuga burya ni uko iyo utikunze burya ntawagukunda. Inshuti yanjye, urashaka kwibarira mu gatebo utajya ubariramo abandi? No, menya ko abandi batagukunze. Burya nacyo kiguha imbaraga zo kwikunda, ukikunda cyane, ndetse ukikunda bamuze ngo ukikunde cyane kubarusha. Ariko burya kwikunda ukabasha kwakira ko abandi batagukunda, burya mbere y'ibindi byose, burya iyo utangiye wibwira ngo n'abandi barahunda byapfuye. Rero ukwakira ko batagukunda ukikunda kurushaho. Ikindi cy'ingenzi nanone buranyica, ikindi cy'ingenzi nanone ubu
my god. Ikindi cy'ingenzi ni uko wowe ubwawe nawe wakigira ingenzi mbere yuko ushyira inshuti zawe imbere. Burya reka nkwibire ibanga, mbere yuko ushyira inshuti zawe imbere burya niwe wakabanje kwishyira imbere. Aguha urugero, hari umuntu nzi kera yakundaga agera gutanga impano, nyine agatanga utuntu twiza ibiki, ariko we habasha kubyigurira. Ubwo rero kwa kundi ni hahandi batangira baguseka, akaguseka kanaka gushya na gushya, kandi burya reba nakire ko wabahaye impano zihenze kurusha izo ibyo wigurira. Rero byiza ni uko wakigira uwa mbere kuri wowe, ukaba ari wowe uza imbere yawe mbere. Ugomba kwigira inshuti yawe, hey, ukaba best friend wawe uko bimeze mbere yuko ujya kwakira abandi. Ikindi ubasha kwiga gushimira, ubasha kwiga kwishimira muri make. Urugero, niba wenda watsinze, niba wakoze projecting ukabona biciyemo, ujye wihereza burya wishime, wishimire ubundi asigaye n'Imana yawe ubyine. Ikindi kidakigira icyanyuma, okay, ikindi nanone mbere yuko tujya ku cyanyuma, jya wiha akanyamuneza. Kwiha akanyamuneza mvuze ushobora kwisohokana ukagenda ukigurira kanaka ukavuga ati kabisa, kandi ukabasha no kwibwira ati burya urabikwiye, ukavuga uti ugira nkanjye ati uwase burya kira kintu uragikwiye. Icyanyuma ariko kitavuze yuko hari ibindi bihari byatuma wikunda kandi ukikunda kurushaho, icyanyuma burya ujye wandika ibyakubereye, nyine ibyakubereye byiza, wandike intsinzi yawe, wandike kandi ibyo uhorana unandika byose biba ari positive nyine, aho uba wikunze kandi uba wikunda. Cyeka ari aha birangiriye, ubutaha tuza tuganire ku bindi bintu bitwika, rero reka mbashimire mwakoze. Ewe ke gukanda like na commenting down there, hanyuma nyine dukomeze twe enjoying. Yari uwase wase and kandi mubwire n'ukuntu nanone kandi mwikunda muri comment. Sawa, goodbye.